Hungu mwe mu rusengero agataka umugore we amaso y'inyana agora mutwereka ati murebe turabizi ko ari umugore wawe ni mwiza kuri wowe kandi ni byiza natwe turabishyigikiye ariko umunsi w'Imana yashize ahagaragara ibyo yubakiyeho bari muri jardin bari gukora akarima k'igikoni umudamu akubita gucya isuka akabuye karaturika kamena ijisho y'amaso y'inyana ahora agataka abonye ibitonyanga bimanuka bitari n'amaraso biri likide bimanuka nk'abiri abiva mu mafi bagiye kumupimisha aravuga ati ijisho ryangiritse ni ukumushyiramo artificial ry'amakorano iri bavuga ngo ni igihene rero muri iki gihe cyakora nk'abariya bajya bica abantu babakuramo amaso bakayabika bakayazahereza abakire bakayagura akongera akareba uheragiye bamushyiramo rya rindi rya plastike abonye umudamu ukuntu asigaye areba tangira kujya ata amajoro y'idroga mu businzi n'ibiki umukobwa areka kwa pasiteri dore ko ibyo yavugaga aratamara arasuzugura kuko yari yubakiye ku maso umugore ntiyabimenye hanyuma rero kubera ko nta rukundo rwa nyago rwari ruhari rwari rwubakiye ku maso byahise birangira byarangiye urwo rugo rwabo rusenyutse ariko siko byakagenze siko byakagenze niba umuntu umukunze mukunde nyine uko ameze aho rero kugira ngo uzamenye umuntu ugukunda ibyo bisaba bwa bwenge uyu muntu koko nindamuka nkenye azakomeza kunkunda ese nimba ikimuga nkaba kajoreta zankunda urukundo ruva ku mana n'ubwo wamugara ugacika amaguru yarakuzanye uri muzima ntagakureka ariko ubwo ngubwo niruke cyane no kurumenya birasaba ubwenge bwa bwenge ya damu yahawe uyu nguyu ibyo kuri n'urubavu rwanjye ni uwanjye nakara ko mu mara yanjye izo nkundo rero ushobora kubona hano hanze ja sheri ishushu kubera ko umugabo afite imodoka kubera ko muri anniversaire amuha kado y'iki y'imodoka bazi kuvuga imitoma imeze nk'iy'abahanzi ariko reka kene impamvu izangana ururo rwa rugo ntabwo uzabasha kurugarura uri umupasiteri uri umuntu ukora counseling ntabwo uzabasha kubunga kubera ko icyo bubakiyeho cyasenyutse icyo kibazo dufite habuze urukundo mu bantu habuze urukundo bituma habaho izo divorce z'abantu ni inyungu zibagwa ntibivuga ko n'inkundo zidahari harimo ibihumbi birindwi bitapfukamye bayari barahari ariko abenshi ni inyungu tu dutangiye tubasuhuza nshuti mukunzi tuba no ku biganiro byacu bya buri munsi tuguhaye ikaze ku biganiro by'uyu munsi uri uw'agaciro uri uw'ingenzi kuba ufunguye iki kiganiro cyacu ni ukuri turagusuhuje niba uri mu gihugu hagati uri hanze y'igihugu mu mbibi z'u Rwanda abanyamerika cyane cyane bakunda kunyereka ko badukunda kandi badukurikira mu by'ukuri ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze uyu munsi rero natembereye nanone mbatumira uwo mutumirwa nanone ukomeye cyane mwakunze muri benshi kandi ndabizi neza ko ibyo yabayigishije hari icyo byabamariye reka muhe ikaze abasuhuze ubundi dukomeze ikiganiro nkuhaye ikaze dr ndabasuhuza bantu muri mu mpande enye z'isi nitwa dr Apotre Jean Marie Vianney Karangwa ndi hano kugira ngo tuzuzanye wow dr ndagushimiye cyane ko wongeye kwitabira ubutumire mu by'ukuri respect wakoze cyane uyu munsi rero nk'uko nabivuze n'uw'agaciro niba ubabaye ufite uburwayi runaka bwakuzengereje uyu ni dogiteri yagufasha kuko ikiganiro cyatambutse hari ibyo yasobanuye tutari bwibandeho uyu munsi uyu munsi rero ndifuza kumuganiriza nkamubaza ikibazo cyugarije abantu benshi cyane abakobwa abadamu bagenda bahura n'ikibazo ndetse n'abagabo muri rusange bahura n'ikibazo cyo kuba habaho gutandukana kw'ingo z'abantu sinzi rero icyo kibazo nimba nawe ukizi naguha ikaze ukisanzura ukatuganiriza se iki kibazo kiri kugenda kigaragara mu gusenyuka kw'ingo z'abantu ubona giterwa n'iki icyo kibazo cyabaye icyorezo cyabaye epidemi ku rwego rw'isi kandi byose ni satani ubikora arabitegura buhoro buhoro ni ikibazo urubyiruko rw'iki gihe cyakabaye gikumirwa guhera mu ngo mu mashuri ni kigali cyane
tuvuge nk'ubu education uko ababyeyi ba kera bareraga abana siko ibyo bubimeze umubyeyi ashobora kubyara umwana kamushiraho umwana akisanzura kuri internet akajya kure ashoboka bitewe n'abagenzi be ibyo bamushiramo ashobora kujya kuri televiziyo akajya kure cyane nta burere bugihari mbese abana basigaye baregwa n'abayaya umwana akabyuka mu gitondo agakora ibyo ashatse ariko none iyo umaze gukura sasa bikaba ngombwa gushaka biba bisaba ubundi bumenyi kugira ngo umenye uwo wakwita igihanga cyawe cyangwa umuti wawe uwo Imana yakugeneye niba uri umugabo umenye neza urubavu rwawe ni uruhe sasa rero Imana iremera Adamu Eva sorry iremera Eva umufasha yaramumuzaniye imubwenge bwo kumenya ko ari urubavu rwe hari abantu rero basenga bavuga bati Imana ni impishurire ninzanira umufasha Imana iguha ubwenge bushobora kumenya neza uwo mushobora guhamanya igihe rero wirengagije izo ntambwe za mbere kuko ni intambwe nke zituma ubasha guhishurirwa neza urubavu rwawe nyakuri ukabyirengagiza fondasiyo wubakiyeho ntizizatinda kugaragara ibyo wubakiyeho uzabibona ariko n'ibindi nabyo ntibizabura kukugaruka rero nkatwe twanyuze mu bintu bitandukanye twigisha ibyo twabonye twakozeho biroroshye ko tuvuga ubuzima twanyuzemo icyo natangira kuvuga hanyuma biterwa no kuba umuntu yaba yarerezwe nabi cyangwa biterwa no kuba hari indonke umuntu abashaka kuwundi nibyo byo kuregwa nabi nibyo bintu bya mbere byibanze ko fondasiyo y'uyu mwana muto yarakura akigira ku babyeyi hazabona umubyeyi uko yitwara azakora dabo ye azabona umubyeyi igihe atayira uko basubiranamo na nyina bagongana mu maso yabo azakora ibirenze ibyo umwana nawe azakura ishuri naryo rizigisha ubumenyi ariko ntabwo rizigisha uyu muco noneho ugasanga ibyo ataboneye mu babyeyi ku ishuri ntabibonye agiye muri segonde nabibonye arangije kaminuza ntabibonye azajya gushaka umukobwa w'abandi umukobwa nawe yashingiye ku myambaro yabonye yashingiye ku butunzi yashingiye ku moko yashingiye ku idini se cyangwa se yamuhawe n'ababyeyi ibyo byose rero si byo byubaka hari ibindi byubaka bitari ibyo ngibyo abantu bari bakwiye kumenya ushobora kuvuga ati runaka baramunshingiye cyangwa se dusangiye idini cyangwa se hari ke nabonye ke mukeneyeho bazabibona ibyo bashaka ariko nanone amahoro ya nyayo arahenda kuyabona birasaba ubundi bwenge cyangwa ibindi bisobanuro dushobora gutanga bishatse kuvuga yuko umuntu w'umukobwa nimba ariho bipfira ariko njye ikuntu mbibona ntabwo mbona ko bipfira ku mukobwa cyangwa se undi muntu ahubwo mbona bipfira ahanini kutumvikana kw'abantu hakabaho kuryana nimba naraje nk'ushakaho amafaranga amafaranga yashira bikaba byabyara ikibazo njye niko mbitekereza wowe nk'umuntu usobanukiwe mukuru kuboneka ntabwo uri umwana mutoya nifuza ko watusangiza umurugo ubundi umuntu yakitwaye gute abo mugabo cyangwa se umugore kugira ngo urugo rwabo rwagire ireme rukomere babashe no kurera abana nabo babakureho inyigisho nziza nihutiye wenda gusubiza icyo kibazo hano kugira ngo urugo rushoboke hasaba ikintu bita flexibility kuyorosha uhura n'umukobwa utazi uburyo yarezwe nawe atazi uburyo warezwe wowe umeze nka shokola nawe ameze nk'amata cyangwa umwe ameze nk'ikawa undi ameze nk'amata iriya product muri gukoroga muri babiri birarangira utaki ntikomeze kuba ikawa uriya mukobwa nawe ntakomeze kuba amata kiriya kintu kiri buvukemo nicyo kintu mwese muzagenderaho nisobanura ngo nzaza mfite ibyange afite ibye bwa bworoherane ya flexibility itume niadapta ku mico ye menye ngo mubwo kwihangana umurongo utukura wowe n'uyu kubera ko ishaka kugira ngo ndeme akajuru gato amahoro ugomba gushyira ineza ya mugenzi wawe imbere muri ya munsi gatatu gatatu niyo bavuga ngo mbese abantu babiri bafatanye urugendo batabanje kwicarana ngo basezerane byose bipfira mu kutabwizanya ukuri ariko by'ukuri iyo ibyo mvuga jyewe n'ibintu ngenderamo ni byiza ko umuhungu ategura bilete ye akavuga ati dore ibintu nkunda nibi nkunda iki niki niki akabimurikira
wa mukobwa wa mukobwa nawe akareba niba ashobora kwiadapta ku buryo umugabo ateye ariko icyo gihe bisaba kuvuganisha ukuri kuko abantu benshi ajya no mu rusengero rwose akiyoberanya ariko yamara kumugeza mu rugo agasohora inzara ze umukobwa akabona isura atigeze abona muri eglise nicyo kibyica igihe rero uvuga ngo nkunda iki nanga ibi ibyo abafaransa bita obi nkunda gusohoka cyangwa se simbikunda cyangwa se nkunda ibi birori bimeze gutya mukabwizanya ukuri iyo muhagurukiye muri uko kuri ibintu bigenda neza kuko byose bipfira ku musingi ariko iyo uje ugahisha ibintu byose nta kibazo wagera mu rugo akaba ari guturumbura uzana inzara rwa ruguru zasharira mugenzi wawe kuko utigeze ubimubwira mbere icyo rero nshobora kuvuga sasa ni iki ninje direct mu guhugura navuga uko hari intambwe enye umukwe atera agana umugeni cyangwa se umugabo atera agana urubavu rwe ngakora mu mpande zose ushobora kureba umukobwa ukamubenguka buriya buri mugabo abafite ibyo yubakiyeho ni mwiza n'uburenganzira bwawe aho zingiye bimeze gucyana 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 gucya buriya ni mwene nde reka noneho ntange ikiguzi cyose cyatuma mumenya rero rero mbabwire ufite amatwi yumve kubenguka ni kimwe kandi Imana irabishigikira wowe ukunda mugufi undakunda muremure undakunda munini ukunda ibyo ngibyo ntago babijyaho impaka uwo nkunda ashobora kuba ari igikara mu gihe abandi bakunda inzobe cyangwa nkakunda inzobe mu gihe abandi bakunda ibikara cyangwa nkakunda imibiri yombi cyangwa byose nkabyakiye ibyo bintu biri mu burenganzira bwawe Imana iguha none sasa kugira ngo umenye umuntu w'imbere sasa ugomba gufata premier pa cyangwa intambwe ya mbere gushishoza runaka na mukunzi hari uguhana amanimero ya telefone hari ugufata igihe sasa cyo kwiga mugenzi wawe neza kuko nuwirengagiza icyo gihe kugishyiramo cash kugira ngo bigusaba gufata moto cyangwa imodoka kwishyiramo essence kugira ngo mumenyane uzacyaka kumumenya yageze mu rugo icyo gihe bizabagora uzaruhukira mu mategeko mupasura mukora divorce ni byiza rero gufata umwanya wo gushishoza uwo ngiye gushaka ni mwene nde mbese wabo n'abarozi mfe gukomeza umugambi mbizi mbese ateye ate icyo gihe sasa iyo usanze umuntu kirazira kwihutira kumubwira kumukunda uko uzisanga umunsi umwe wivuguruye n'abavuga ati yabwiye batanu ko bakunda ni byiza ko icya mbere wiyumvamo gukunda ugasaba nimero mukajya muganira uko umukobwa umusura kenshi muganira ababona uko hari ikintu kibyishye inyuma wenda umushaka muri kuri rero kugenda muganira nibwo wumva afunguye umutima we ukareba ko inzira ze ubujya ateyemo ibyo akunda nibyo yanga kushobora gukomeza cyangwa kurekeraho iyo rero usanze utakomeza ahita abona uko ubucuti bwanyu bwari bugarukiye muri friendship ubucuti busanzwe nta yindi gahunda yari ihari kuruta ubwo wakwihutira kumubwira ati ndagukunda biganisha kugushyira mu mago ukihutira kuvuga kandi utari wamwigaho nyuma rero wasanga ari iby'ugaya nawe akaza kugayira yuko wamutwaye igihe cy'ubusa gushishoza rero byagufata igihe gitegwe n'umwete wawe ushobora kugira umugisha wo gukunda umuntu mu gihugu kimwe abandi bashobora kugira umugisha wo gukunda mu karere muri karitsiye imwe abandi bashobora no gukunda umuntu uri mu Bufaransa uri kure igihe bizagutwara ntukizi bizategwa n'ubushobozi bwawe bwo kumusura kenshi kugira ngo wihutishe ya gahunda yo gushishoza ive mu nzira iriya gahunda yo gushishoza n'ushishoza ukavuga uti ntacyo bitwaye ibyo yanyuzemo byose CV ntacyo bimbwiye ndamukunda gusa iyo ntambwe ukayisoza ya mbere uhita ujya mu ntambwe ya kabiri yo kurambagiza kurambagiza rero niyo handi umuntu sasa wamurebeye kure gushishoza ni mwene nde bameze bati wabo bajya inzoka se nantekera inzoka cyangwa nasanga yari imbwa nzabishobora ibintu byose wabimaze mukurambagiza sasa ni ukwicarana wowe ifungure irekure uvuge ibyo ukunda n'ibyo wanga kugira ngo akwemere ukuri niba uri umunyantege nke ku bushobozi bw'amafaranga umugaragarize ntumuhishe kuko uri kumubonamo mama w'abana bawe nusanga kumuhisha rero umufitiye gahunda uwo nguwo abatandukanye na ba bandi bo kuryosha gusa rero mwibwire wese kugira ngo kwakire mu ntege nke za bakuzi cyangwa mu mbaraga za bakuzi n'impamvu yo guhisha ari abagabo turi kwinshi
hari umugabo uhisha umugore we account number ariko muri kamera yange yewe ibintu byose kwabaga ruguhuza nubwo satana atishimira ariko mugwije kuri ko numero de compte yabaga rimwe ibyo bihagarika amatiko bihagarika amagambo menshi n'ibitekerezo byinshi ariko hari umugabo ukunda kugendana amafaranga n'umugore we ntabimenye n'umushahara we ntawe umubwire ese kuki awumuhisha araganisha he araganisha rero kuzajya umugore atabasha gukontrola umugore batabyihanganira bakunda transparency bakunda umucyo ibyo rero byose bipfira mu biganiro nimubwire icyararakara andeke uri kubihisha kwimubwira uyu munsi ariko umunsi azabigusaba utaramushizeho nk'urufatiro mbere niko uzasanga sasa mutangira kugongana ni byiza ko umukobwa nawe amenya ngo uwanjye namuhawe n'Imana iki ni kigiye cyo kumubwira ibyo nanga n'ibyo nkunda hakiri kare kuko ninkomeza kuvuga ngo nimbi mubaza arandeka uzakenera kubibariza mu rugo umugabo azabyihanganira ntabwo azabyihanganira rero iyo deuxième pas cyangwa intambwe ya kabiri ni ukurambagiza kurambagiza rero ni ahandi wivuga iby'ukundo umukobwa akavuga uyu ntabwo tubashobokana kabisa umuntu utamajoro ntabwo nzabishobora uyu umuntu birengaho akavuga ati buriya nzamuhindura uko byajya niba ataha ninjoro nzamuhindura hanyuma ajya atahagiye nshakira ibyo bintu birabaho kumuhindura mu ruhande rumwe birashoboka urundi ruhande ntabwo byashoboka uruhande bishoboka mu nuruhe abagabo baremye mu cyubahiro abagore baremye muri keya umugabo ashobora kuba afite ibikomere akaba akenera umuntu ushobora kuzuza ya vide cya gikomere cye iyo rero umubaha ko abagabo baremye mu cyubahiro umugabo akazi ukamuha keya n'intege nkeze kuvuga nabi ku gaca bugufi bizarangira none atangiye gutaha kare kandi mbere yatahaga bwije uko guhindura kujya gushoboka ku bagore n'uyu umugore akaba yibaza kuki uyu nguyu areka beza benshi akaba ariryo wahitamo aba yahisemo akakurobanura mu bandi benshi ntugasinzire ntugakubita urugohe utarashaka kumenya icyatumye akurobanura mu bandi niba hari uburyo wasekaga agahita yumva stress zigiye komeza useke rero nutamenye impamvu yaguhisemo abandi akabareka hariya ako kantu kicara ukumva uko ari bisanzwe ukabanyamushiha byumenye icyatumye akurobanuye mu bandi nicyo uzajya umufatisha arakaye cyangwa se mu bintu bya mucanze umwerereza mbuto zatumye avuga ati bana mpisemo kuyunguya mbere umugore hari igihe umuntu ashaka kukugana uri mutoya ukiri mutoya nyine utarabyibuha wajya mu rugo wenda ukabyibuha nabyo bikaba impamvu yo kuba mwashwana wabigenza gute niyo mpamvu wa mudamu rero agomba kumubaza ariko sheri kw'abakobwa muri Kigali ari benshi cyane uzi ko Kigali ifite abana vrema n'abarundi babyumvise Kigali ifite abana hanyuma rero kuki waretse bariya akaba ariyo uhitamo mu gihe cy'amahoro wabishowe ne wamutamika agafiriti cyangwa ku kanyama cyangwa muganira ukamufatirana mu biyo ari guseka akakubwira turabizi rero ngiye nakuze ntabona urukundo rw'ababyeyi murira ahantu h'umushiha guseka kwawe kwahoraga kunyubaka cyane nta kindi ukabona agarukiye kuri ibyo iyo niyo fondasiyo yubakiyeho irinde niba rero ari umugabo uvuga uti nakunze uburyo uri muto muto uzarinde taye yawe urye mu buryo utarekura ngo inda ize ugarukire hariya gikamyo kuko nakubona akabona uwo atigeze abona mbere azatangira gushaka abantu bo muri ya taye yawe ya mbere avuga ati mudamu namuzanye ari muto yateye neza ageze aha ngaha arajya aranywa none yabaye nk'igikamyo ntabwo azakwirukana biragure siko bateye azagenda ashaka ka gakumi kameze nk'uko wari umeze akikurambagiza kuko utitayeho kumugora kumubuza amahoro akubwira icyatumye nakubwira ati nkunda uburyo uteye birinde kuko nibyo yubakiyeho umunsi uzabisuzugura wari ugurwanyiriza atangira kunyeganyaga azatangira kubona umuntu atabonye mbere atangira rero kuvuga ati uyu ni adresse reka mbe nishakishirije bwa butaye nabengutse mbere buri hano hanze ndumva nge ndumva ari ukugora nk'abakobwa n'abadamu kuko niba umuntu umugejeje mu rugo aba agomba kugaragaza ko yageze mu rugo ntabwo agomba kugumana nutse ameze kumwe yarameze uko byakabaye ariko muri iyi minsi biragoye kumenya amafondasiyo kubera iki se umukobwa we adashobora kukubwira ati dore wabyibushye dore wazanye inda
ngabe yabikwangiye impamvu n'abakobwa badatinyuka no kubikora kuko bo urabona igihanga reba nko ku nzoka inzoka irakata umurizo ugakurikira inzoka rero uwo mutwe wayo aho ukase niho umurizo ukata ubundi umugore aza yiadapta ku mugabo none rero niyo mpamvu umugore adashobora kubwira umugabo ngo nagusanze uyu muto none wabyibushe ndigenda abagore ntabwo jya bakinisha ibyo bintu nese urumva atarimo guhohotera urumva ngiye ndumva harimo gutsindagira umugore ngo agume hasi kandi hagomba kubaho balance y'abantu mwihangane buri kintu kibishobora byose iyo hari urukundo rwa rundi rw'Imana ari umuhungu umwe mu rusengero w'agataka umugore we amaso y'inyana agora mutwereka ati murebe turabizi ko ari umugore wawe ni mwiza kuri wowe kandi ni byiza natwe turabishyigikiye ariko umunsi w'Imana yashize ahagaragara ibyo yubakiyeho bari muri jardin bari gukora akarima k'igikoni umudamu akubita gutya isuka akabuye karaturika kamena ijisho y'amaso y'inyana ahora agataka abonye ibitonyanga bimanuka bitari n'amaraso biri likide bimanuka nk'abiriya biva mu mafi bagiye kumupimisha aravuga ati ijisho ryangiritse ni ukumushyiramo artificial ry'amakorano iriya bavuga ngo ni igihene rero muri iki gihe cyakora nk'abariya bajya bica abantu babakuramo amaso bakayabika bakayazahereza abakire bakayagura akongera akareba yaragiye bamushyiramo rya rindi rya plastike abonye umudamu w'ukuntu asigaye areba tangira kujya ata amajoro y'idoroga mu businzi n'ibiki umukobwa areka kwa pasiteri dore ko ibyo yavugaga aratamara arasuzugura kuko yari yubakiye ku maso umugore ntiyabimenye hanyuma rero kubera ko nta rukundo rwa nyago rwari ruhari rwari rwubakiye ku maso byahise birangira byarangiye urwo rugo rwabo rusenyutse ariko siko byakagenze niba umuntu umukunze mukunde nyine uko ameze aho rero kugira ngo uzamenye umuntu ugukunda ibyo bisaba bwa bwenge uyu muntu koko nindamuka nkenye azakomeza kunkunda ese nimba ikimuga nkaba kajoreta azankunda urukundo ruva ku Mana n'ubwo wamugara ugacika amaguru yarakuzanye uri muzima ntagakureka ariko ubwo ngubwo niruke cyane no kurumenya birasaba ubwenge bwa bwenge ya damu yahawe uyu nguyu ibyo kuri n'urubavu rwanjye uyu ni uwanjye nakara ko mumara yanjye izo nkundo rero ushobora kubona hano hanze jashiri ishushu kubera ko umugabo afite imodoka kubera ko muri aniversaire amuha kado y'iki y'imodoka bazi kuvuga imitoma imeze nk'iy'abahanzi ariko reka kene impamvu izangana ururo rwa rugo ntabwo uzabasha kurugarura uri umupasiteri uri umuntu ukora kansoringi ntabwo uzabasha kubunga kubera ko icyo bubakiyeho cyasenyutse nicyo kibazo dufite habuze urukundo mu bantu habuze urukundo bituma habaho izo divorce z'abantu inyungu zibagwa ntibivuga ko n'inkundo zidahari harimo ibihumbi birindwi bitapfukamye bayari barahari ariko abenshi ni inyungu tu ariko ngiye kenshi mbona abagore aribo benshi usanga barira umugabo wanjye atahira ijoro akunda abagore ajyamo bakobwa ugasanga icyo kibazo nicyo gihangayikishije abagore cyane ugasanga ararira rimwe na rimwe ukumva kuri social media ngo umukobwa ndarana n'umugabo ninjoro akabyuka akajya gushaka umukozi ese icyo kibazo kiva he biterwa n'iki ko ubona bifata intera ndende kugira ngo umugabo ntanyurwe n'umugore wewe ibyo biri muri ubu buryo bukurikira hari umugabo n'ubwo wakora uko ushoboye kose ntanyugwa abashaka kumviriza hariya na hariya na hariya abo bagabo barahari hari ikindi cya kabiri koze icyabiteye gituruka ku mugore yarakuzanye kurobanuye mu bandi ashaka kwiyubakira yagutegeka nzanira ari amazi tugabwira umukozi muzanire yashaka kujya ibiryo witeguriye umukozi umutegurira umugabo akagenda akomereka boro boro yafata igihe cyo kuguhugura mugatongana mukabipfa uri kumubuza uburenganzira bwawe kwishyira no kwizana ubwo ahora guhugura akavuga ngo singiye gusenya amadivorce niteza abantu wenda ndi umukozi w'Imana cyangwa ubunyangamugayo bwe bukamubuza gukinisha amadivorce akavuga ati fite uburyo nzabirangiza akajya gushaka kuruhukira ku wundi mwana uri hanze ariko koze icyabiteye nyamukuru ari umugore kandi watazi ko ari we wabiteye reka mbaho urugero hari umudamu umwe yari muri ibyo bihe bikomeye cyane arangije aravuga ati
ibibazo nzabikemura gute barambwira ati hari ikintu bita jondama ni imiti ifata abagabo gutya bamurangira umugabo umwe aragenda uwo mugabo arambwira ati umva nge mfite umugabo twarakundanaga ariko yaje guhinduka ata amajoro bigenda gucyara gutya wamfasha ati yego nagufasha ngo ariko ariyo kondisiyo unzanira ubwanwa bw'intare ati nabukurahe ati rero nubuzana nibwo bukorana n'imiti yanjye umugore arabyibajijeho ajya mu mutara agiye mu mutara akodesha amakazu amenya ati se muri parike intare zikunze kuba zirihe agenda afatamo akazu gahendutse agenda agura ihene izi eshatu izo hene aravuga ati aho kugira ngo ujye njye kwiyahura ahubwo ujye nakwiyahurira ku ntare afata ihene asanga groupe y'intare ikigabo kiziyoboye cyose kiramusanganira ibitekerezo bibi bya kimuntu biramubwira riti ntabwo ishobora kunjya nyizaniye ihene kuko ihene yaraje asubira inyuma intambwe nk'esheshatu ifata ihene yiriraho ngaho imuzuminga imureba aragenda aricara agahaha agateka hahandi yaragera kampitse mbese yarasabye umugabo urusha nk'aho agiye muri famiye cyangwa muri vacances hashize nk'icyumweru azana iya kabiri ubwo n'ubwenge bwe ari gukoresha bwatuma apfura bwa bwana bumeze nk'agasinga aje ubwa kabiri yarayiriye biri kumwe ntiyamujya yari imaze kumumenyera kuko ubugi intare zirakunda nk'uko imbwa zikunda ubwa gatatu rero yarimo yarayizaniye yashize ibyumweru bibiri ayigira gutya arangije apfura ubwanwa abuzanye wa mupfumu abubonye wa mugabo ubonye afyura amaso arikanga umugore abonye uburyo yikanze kuko wikanze ati genda atangaye ubu n'ubw'intare ati none se wabigenje gute aramusobanurira arangije rero afata ibyatsi aramubwira ati icyo nkubwira ntugabanye atego umuti wange ukora ari uko inama utazigabanije genda ushire ku rugi gucya uvuga aya magambo aya n'aya n'aya ati mugabo ugomba kujya ku murongo kandi nange ngira imbaraga zo gushyira mu bikorwa ibyo bambwiye ariko umugabo ninjira umwakire umukure ikoti ye wishire aho igomba kujya niba ari ku ntebe ugende ushushe utuzi umuzanire umukuremo inkweto n'amashokisi umuze ibirenge ufate utuvuta umusige umuganirize neza ari kujya ubikore gutyo mu cyumweru cya gatatu kitari bwagere umuti wangiza wa wakoze neza umugabo yaza akamusanganira akagira gutya akamukorera ubufiriti ari gukaranga nk'akanyama akamwarurira bitari byarangira akamuzana umugabo akajya yibaza ubu ni wa mudamu cyangwa yagenderewe nande yagiye he ntabwo byari bitegereje ngo icyumweru cya kabiri cyinjire mu cyumweru kimwe umugabo yaratamata n'ubuki wa mugore yiruka n'imbata umuti w'uyu mugabo urarenze yampaye ibyumweru bitatu mu cyumweru kimwe umugabo asigaye atakare ubukado tukavugana neza ya arangije aramubwira ati ngiye kukuzanira n'abandi benshi yaramubwira ati ufite undi unzanira tego aragenda amuzanira mugenzi we ageze arababwira ati mva rero mbabwire umugabo yari yarakubengutse mu bantu benshi ntago hariho abandi bakurusha n'ubwiza kuki utamenye icyo ahubwo wowe wagiye mu mwuka wo guhangana abagabo rero ntago bajya bava ku izima umaze kugaruka mu mwanya wawe wo kumvira umugabo no kumucira bugufi si ugahise kugira umwamikazi nawe aragukunda ikibazo rero ni wowe wari ugifite ntago cyari ku mugabo nge nta muti mfite sinigeze mba umupfumu burya naratangaye kubona uzana gusa mbonye uzana ubwanwa bw'intare nibajije niba uyu mugore mu bwenge bwe ashobora gufata intare akayifata gutya ni gute intare muntu atayifata ubwenge bwawe nibwo bwagaruye guca bugufi kwawe niko kwagaruye umugabo ku murongo yenda ukomereza aho nta mutingira buriya n'ubwatsi navangaga ikibazo ni igisubizo wari ugifite wowe baratangara atanga ubuhamya mu rusengero ubwo rero abadamu sasa ikibazo bagira ntago amenya ngo ese ko uyu mugabo wanjye ntamufashije imiti ubwo rero ntamufashishije imiti mbasha no kumufata gutya kubaha umugabo ukamuha icyubahiro cye nibyo bituma nawe kugira umwamikazi ariko n'umwita imbwa ubwo nawe uzaba imbwa akazi n'umwita umwami ubwo nawe uzaba umwamikazi nta rindi banga ni uko nguko
koroherana guca bugufi kumwe icyubahiro cye ukamugira uwa mbere akumva ko ari we wa ari bi nabagabo banga nange ndabivuga mu izina ryabo umugabo ari kukuganiriza gucyo kitaba telefone ukamuciramo wenda gakeka ko ari boss wo guhamagaye ku bintu biri agent agasanga uri kuvuga amafuti araribwa muri we birangira mushwanye cyane niyo atavuga telefone ihamagaye ubu n'umugabo ufite ijambo ni nkuko twaba tuganira gucya umuntu akaguhamagara ari yakuvana mu kiganiro ntabwo bikunda igiye kureba abagitifu barakubwira ngo turi mu nama wabo ni murapanga ejo wazaza hawe n'umugabo w'umwisabanira telefone ikaza kugwagarika ukaganira ugatinda warangiza ukagaruka ngo komeza ntagakomeza genda hinduka kandi bariya batavuga nibo babi cyane kiravuga gye ransuzugura akitaba umuntu wese umuhamagara wese akamuciramo abagabo kubera ko baremye mu cyubahiro banga ka geste kose kazanamo kumusuzugura kumuciramo ukitaba amatelefone kandi atari kuri telefone wamubwira ngo ubutegereje gato ariko telefone yavuga n'ubwo umuntu yaba ari mu nama telefone yaradukoronije abagabo byo barabyanga ikindi kandi umugabo buriya bateye kwinshi ndakubwije ukuri yena ganiraga n'umudamu umuyobozi w'igihugu runaka nashaka kuvuga izina cy'abaturanyi tu asaba ubucuti muri Facebook ndabumuha naramubonye ko ari umugore w'umuyobozi ukomeye wo mu gihugu cy'abaturanyi turaganira dusabana ubucuti burakura nyine turasabana ariko kumbe abantu baradukurikiranaga kandi Facebook ziko ibasa nayo irinzwe nka WhatsApp ariko byagaragaye ko umugabo icyo kurinda umugore we yarabiguze muri Facebook kandi bitemewe nagiye kumbona inzandiko zibaye imituku baranyandikiye ngo ntago wemere ukomeza uvugana n'uyu mugore n'umugore wa president runaka yari yapanze yazaza mu Rwanda kibaze umugore tuzavugana nawe iki aganira tuganira ubona ko nawe ashaka kwisanzura ariko haje imituku baramburuka sinongi kumubona arabagabo rero bavuga bati ibyo guterana amagambo n'abagore ntabwo zabikora zamucungisha GPS hanyuma mushireho abantu bamugendaho cyangwa se ubwo nzubaka system ituma gusa nawe atagira gute tutagonga akakubagiraho system ituma mutagongana nabo bagore baba president babo bakiraho ama system ntabwo mwinginga ngo urabizi ngo uzajye wakira umuntu umwe ku munsi cyangwa umuntu umeze gutya akubakaho system gusa ugasanga buri mu kazitiro ntabwo winyaga kubera ko gukunda dushaka kugutakaza kandi urumva byatakaza n'icyubahiro cye urumva nk'umuntu nka president aba ari umuntu ukomeye cyane aba ari umuntu ukomeye ntabwo wakumva ngo president yakoze divorce ntabwo bishoboka hari n'abandi rero batari aba president ariko nabo babikora aho ujya hose ugasanga GPS kari ku myasa kakuriho hari n'abandi bakoresha za mbaraga zindi tuzi science of guilt ntagira gutyo ukabona ubumasha burafashe byose bibaho hari n'undi uvuga uti reka muragize Imana akabyihorera tu ariko uwo kukuragiza Imana niwe mwiza biterwa n'ahantu yanyuze niba yarageze akarambirwa hari igihe nawe akoresha ubumashu umupfumu kamuhamagara ataka amashu kafashe tekereza kweri gusa ikintu mbona kuri ino minsi telefone iri mu bintu biri gusenya ngo cyane kandi ikindi umugabo nk'ubu ushobora kuvuga ati niriwe mu bikorwa ama stress niki ndatashe mu rugo none umudamu ntabwo ari ku make yango nubwo azana ibintu ku meza agahita yicara mu zagucyari muri zagucyo ugasanga umari mu zagucyo undi ari mu zagucyo ibintu bisenya ingo cyane ubu ufite igihe cyawe gihagije umugabo yagiye ajya kuri WhatsApp uko ushaka ariko umugabo ashaka kubona afashe nk'umwami iyo rero umufashe nk'umwami aragusaruza nk'umwamikazi nawe nibyo banga ntari nibyo usarura none nimba wamuhaye ibyo kurya wamwakiriye kiba gikurikiyeho ni kumuganiriza cyangwa kumwicara iruhande aka gatotsi kamufashe abone ko wamwitayeho wamugize uwa mbere nabona utamugize uwa mbere aragenda ahinduka buhoro n'usanga ba bantu rero bakora counseling uraza kubagora kuko batazi koze umugabo wanjye yarahindutse yabaye gucya kumbe niwe wabiteye kumuhindura igisimba ariko ari igihe abagabo baranagukunda gufata abagabo biroroshe
akuzana mu rugo rwe ukamwitirirwa bigatuma abandi bakobwa bamurekura kubera ko yashatse burya aba yashatse ko mubana byarangiza aba bandi bakajya baze ku mpande baba exibe kwakira ni kimwe no kurinda icyo wakiriye ni kindi umuntu ashobora kwakira umugabo akavuga ati ndamufite ariko kumurinda mugumane akabura ubwo bwenge akamugabana n'abandi kandi umugabanye n'abandi ntibigarukiraho no kubukunga amafaranga nayo ajya hanze kuko ntabwo yapfa kujya hanze atari kuyarekura agomba kuyarekura nawe abashaka aho ruhukira mu bituza ruhukiramo niba umugore atabasha kumuruhura aremye mu kuruhuka yabuze umuruhura hari abandi bana bazi ubwenge hari amo mama w'abana hanyuma akajya kuenjoyinga n'ubwana bundi hanze kandi usanga bujya menshi burya menshi impamvu butanga izo keya n'ayo mafaranga baba babahaye uyu mugabo icyo adatanga amafaranga ngo ayahe umugore we yiyiteho ajye muri salo ase neza nimba ari ukeneye kunanuka ajye mu majimu amere neza hari abagore bakorerwa ibyo bagashima n'abandi ushobora kubakorera ibyo ntibabibona kumva ko ugomba kubikora ahubwo bakitwara uko bashaka bakagusuzugura umugore agusuzugura ate wamuhaye keya nawe yayiguhaye ahubwo uzanye abagabo ngaba bakubwira nakubatagize yangambitse urabona kuko nigeze gukora amakansoring mu rusengero n'ubu ngubu mvugira ahangaha ntabwo washize ibyumweru bibiri haje umugabo ukomeye cyane umugore we yatinyutse kwitimbwa ari umumajoro imaze gufata amajoro abandi basirikare bubaha ukamwitimbwa aravuga tuke ubwo ndi imbwa rero nta mpamvu yo kugira ngo uryamane n'imbwa ahindura icyumba ajya mu cyumba cye ariko umugabo yari afite gahunda yo kubaka kandi ari umukozi w'imana ibaze umugore akabyuka mu gitondo ngo wambwawe none umugabo si yahindutse ari guhinduka buhoro buhoro kandi natabigarurira hafi bizagera atabasha kubaka ubwo se hari nk'igihe abandi bana bazinjira umugabo ashobora kwirengagiza nk'icyo kintu wamubwiye akaba yakugarukira mukongera mugakomeza umubano ibanga n'iryarindi rya wa mugore batumye ubwanwa gusa abagabo bose abagore bose uzi cyangwa uzahura nabo bakakubwira ko ingo byananiranye ibanga ni ugucira bugufi umugabo uramugarura udakoresheje imiti ariko hari igihe ushobora kunanirwa kwihangana bitewe n'ibyo wenda agukorera umugabo ashobora kuba akubwira nabi ashobora kuba wenda akora ibintu bitari byiza kurezista kuba wafata icyo cyubahiro akwiriye ukakimuha bikaba byakugora nk'uko natangiye mvuga hari abagabo batanyurwa bakunda kumviriza akubwira neza yakugeza mu rugo agatangira gutaha saa tanu z'ijoro cyangwa kurarayo abo bagabo barahari kabisa bagorana cyane wanamubaza kuki wati akakwihorera uwo muntu uzagenda umupfukamire umwambure inkweto ugire gutya kandi wagushyira hasi y'ibirenge bye umugore aba yarabuze cya kintu navuze gushishoza mu gihe kirambagiza hari ubwenge bwinshi bwo kumenya uwo mugabo ko azakubanira azakubakira muri cya gihe ari kugushakisha uri uw'agaciro kuri we nicyo gihe uvumbura utu tuntu kuko uba ufite ba menta abantu bakugira inama se namenya gute umugabo muzima ati burya umutego ubutego nuko hari n'abandi ahamagara umuntu sheri niba barahuye mbere akamubwira ati ndatwite kubona arahungabanije arahungabanye hari n'ibindi bisa gutyo mu maeta de besoin mu gihe biba bikenewe runaka ukabona aramuvumbuye biroroshye kumuvumbura atari yakwambika impeta biba bisaba umujyanama gusa ukamubwira ati ufite ofisi wafunguye ubujyanama cyangwa mfasha uyu mugabo dufite gahunda ese navumbura gute ko ari uwanjye cyangwa atari uwanjye aguha amasomo abiri atatu ane ugatangira kuyuriraho ukamenya ko umuntu ataza gutera stress mu rugo rwawe ariko iyo wirengagije mukagendana mugahuzo n'inkoko mugahuzo no gusohoka ukagendera muri icyo kigare gusa uzabimenya nyuma utakibasha kubisana none tuvuge rero ntabwo wegeze ushishoza wisanze muri rwa rugo rumeze gutyo uwo mugabo uzamuye icyubahiro gute mbwize ukuri icyo gihe biragoye urabona nk'ubu hari n'abadamu usanga umugabo ari kuvuga ngo nta nubwo yemera ko habaho guhuza umubiri sekisi kandi ari umubabaza umugore mu mutwe amaze kwangirika
kandi wirirwa umutoteza ugatoteza warangiza ukakenera ibyo mukubita umwicisha inzara ubuzima bwa kinyamaswa inyamaswa ukamubwira ati ngwino ngwino dukora imibonano ibyo bintu nkwawe urumva wabikora unezerewe rimwe na rimwe akaba yanagufata kuko n'abagore banabikora babikora batabishaka ari ukumvira gusa kuko buriya mu bundi buryo nabwira abagabo bagenzi bangiye ko umugore yoroshe kuyobora iri umunyabwenge ntabwo umugore yakunanira kandi ushobora kumuhindura mubi ubwo natangiye mbwira abagore ariko kubwira nawe n'abagabo umugore ushobora kumugira mubi yaragukundaga agatangira gutekereza undi wo hanze kubera imyitwarire yawe ukamuza no ku nkeke ni ukuri urukundo rukarangira mugasigara mubana mutagikundana kubera ko ukora ikintu ejo ukagisubiramo higeje ukagisubiramo mubwe muremye muri keya umugore ntago abakunda amagambo ameze nk'amahwa umugore abakunda amagambo meza n'ibikorwa byiza icyo gihe nawe ushobora kugarura umutima wose kabisa akanakwirata n'umubandi ariko iyo ugenda utoteza uvuga uti ndamufite nta nazajya burya umutima uba wagiye ntabwo uba ukimufite iyo haje rero undi muntu ukurusha kuvuga neza ukurusha gutanga kenya ni hahandi usanga umuntu atakaje umugore we burundu nizo ngo nyinshi hano zirashinyiriza nta mutekano nta rukundo rurimo nta byishimo kubera idini rye agashinyiriza kubera abana be reka nirerera abana agashinyiriza ariko nta rukundo rugihari afite umuntu hanze ushobora kumuha ibyo byishimo kandi afite uwo abana nawe icyo gihe rero hari uburyo bwinshi bwo kubibona ufite gute ashobora kuza umuntu kurusha kuvuga neza kurusha gutanga kiya akamutwara cyangwa se bariya bita ba Marie de Nuit ya myuka nijoro nayo ishobora kuzika ikamuhindura umudamu bya agatsindirwa mu nzozi bisobanura ko atakubona wowe nk'umugabo rwose ashobora kuba ari muri ibyo bihe bigoranye hakaza spiriti runaka zikamugira umugore reka nkubwize ukuri abantu benshi bagenda muri iyi si ni abantu bari mu mubiri gusa njye nigeze kuba mu mwuka cyane naganiraga n'umutima w'umuntu nabaga mfite icyifuzo nkaganira n'umutima w'umuntu ndi mu mwuka cyane kandi w'imana nkagupritingamo ibyo nkeneye ubu buzima narabubonye kuba mu mwuka cyane usabana n'imana ukavugana n'umutima w'umuntu ibyo uvugira hano akabyumva cyangwa ibyo avuga ukabyumva narabibonye n'abasataniste icyo gice cy'umwuka barakigira umusataniste ashobora kugutera mu isi y'umwuka yicaye ahangaha agasambanya umugore uri mu Bufaransa yamuteye mu nzozi ubwo rero natangiye mvuga ya myuka yindi ya nijoro le Marie de Nuit cyangwa le Femme de Nuit usanga kubera ko abagore baba bafite ibibazo cyangwa abagabo babifite zikabagerageza kandi ziriya ntago ziba mu mwanya wo gutekereza asanga gusa yabikoze harimo abantu rero b'abasataniste bari spirituali bari mu mwuka atera umugore w'undi akamusambanya yicaye muri salo ye akamutera mu bitekerezo bakabikora kandi akajya abikora rutine bikaba ari buri gihe kuko abantu bagenda hano ku isi abari mu mwuka ni bake arabikora se akabimenya uwo babikoreye umukozi w'imana w'umunyamasengesho ku buzima arabuzi umusataniste cyangwa umurozi ubwo buzima arabuzi abo babiri bari mu mwuka abarozi bari mu mwuka abapfumu bari mu mwuka n'abakozi b'imana basenga nabo bari mu mwuka ariko abakozi b'imana bari mu mubiri ibyo ntago babimenya nanibo barogwa nanibo bicwa mu buryo bworoshye bari no mu makorari bari kuririmba ariko ntago icyo gice cy'umwuka ntago bazi kugikoresha iyo nabaga nkeneye nka telefone za MTN zigitangira hari umudamu nashaka kuvuga izina kandi naramuvuze nta n'ikibazo gihari nari nkeneye telefone ndangije muvugiramo ahita arambwira ati pasta kandi wowe nta telefone ufite ndamubwira ati ndaza kuguha amafaranga ugiye kuyigura MTN igitangira kwitaba ari bitanu no guhamagara make ari bitanu natangiranye nayo noneho numva mu mwuka ari kumvugiramo ashaka kubihindura nzabanyaguha ndabyanga maze kumva uburyo ari kumvugiramo nzabanyaguha arongera aranabivuga ngo aya mafaranga ashatse kubimbwira mpita ndabyanga mu mutima ndavuga ati ndashaka nonaha ahita aravuga ngo pasta amafaranga ntago abikwa reka nyaguhe ahita arayama
numva ubujye ari kunyongorera ari kuvuka bivuga nk'inkuba mu mutima wanjye ndavuga ati ndashaka none anu yajyana na kuzayama ati koko amafaranga ntagajya biko afata agasakoshike nkaka ngaka akuramo amibihumbi 40 nagiye ngura ka Erickson ka mbere ibihumbi 39 umupasiteri umwe yitwa Joseph Karasanyi ufite kingdom hariya niwe washyiriye mu bihumbi 10 kwitaba 5 na 5 byo gutangiza twaravuganaga sabo gusa hari n'abandi nasuraga nkariya kuri la baguette nkabavugiramo bagahita bambwira nguvuga ngo navugiraga mu muntu sinavugaga nabaga ndi mu mwuka sabana n'Imana ku masengesho abandi saa 2 najyamye saa 7 nakangutse nkasenga cyane hano hari harahindutse nkayihene hari n'igihe naje intambara ikirangira ndi muri uwo mwuka kuba spiritual cyane hanyuma ngeze ahantu numva ubwoba bw'urupfu turi tucyaranye n'umudamu ari gukora magi ari kunkorera magi nk'umukozi w'Imana namusuye numva ubwoba cyo gihe nari ngifite n'imishatsi numva ubwoba bw'urupfu ndabwira ati madamu dusohoke hanze ndi kumva ubwoba bw'urupfu ngo nta kibazo gihari ndabwira ati dusohoke tu hanze tupfe gusohoka aranyumvira turasohoka tugisohoka batamo grenade nabyumvaga mu mwuka ko tugiye gupfa nejo bundi ndi kujya kuri moto numvise umuka wa aksida uri kumbwira ngo murakora aksida tugeze hariya kumaza wepfo muri Kanzayire hariya bashenye numvise ijuri riri kumbwira tsenga kuko muraza gukora aksida nagiye nyabugogo kugura ibiryo by'inkoko ngarutse agahungu kagendaga zigzagi gucya karatugongesha turagakubita turakagonga nange nkubita amavi narabirwaye igihe kireke ijuri ryari ryambwiye murakora aksida rero hari igihe uba spiritual ukabyumva hari n'igihe wibera mu mubiri ntumenye rwose ko bimeze n'abari rero ba sataniste hari umuntu i Burundi yari akazi yateraga abagore b'abagabo akavuga n'ikimenyetso ejo muzamubaze uyajyamanye nawe neza ukaza mu gitondo ukamusura wa muntu ati Christian yaje hano ati wowe wabimenye gute ati niwe na rose turi gusambana akamubwira genda umubwire ngo n'ejo nzagaruka yari spiritual cyane agatera abagore b'abagabo akaza ukamubona kaje yes kandi ntushaka kumwirukana se nta nubwo wamutsinda aragutsinda kuko uriya mugore afitanye ikibazo n'umugabo we ugura afitanye ikibazo kintu n'umugabo we nabimenye ndamutera kandi araza kunyakira aba yabibwiwe n'iki urugi n'iki arabimenya urugi n'iki za ntambara zituma umugore araho ngaho akabona umugabo atakira umugabo ya kuko iyo myuka nijoro ntiguha umwanya wo gutekereza igutere tuhita ubikora iba ifite imbaraga cyane harimo rero n'abagabo bateye batyo i Nyamirambo turi tukeye ahantu mu kabari turi gufata ka fanta umugenzi wanjye yasengera kuri Assemblée de Dieu sinshaka kumuvuga izina ibintu yakoreye umudamu atazi neza ameze nka icyo rero nabwira abadamu ni uko warinda ibyawe kugira ngo batabikwambura birindisha gute gerageza korera imbuto umugabo wawe zatuma abandi bana batakubata wazanye umwana w'abandi ushakagira ngo mukore ubucuti inshuti ya mbere n'umugore wawe igihe rero umushiriza aho ngaho nka adresse uzamutunga utamutunze utamufite ingaruka ntabwo uzatinda kuzibona nicyo navuga ikintu cyose dukora tubiba kigira ingaruka ejo hazaza muri make n'ibyo urakoze cyane ndumva dukurikiye yumvisha inama wamugiriye kandi nibayikurikiza bakubaha bakagerageza ibintu bizarushaho kuba byagenda neza ndetse na divorce ziba zagabanyuka reka nkushimire cyane rero abanyanatwe kuva ikiganiro gitangiye kikaba kigeze ku musozo iyi ni KTV njyewe ni ngiye Kamere Dalila ndabakunda cyane muraba agaciro Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe kandi niba uri mushyashya ntiwibagirwe kugenda ukoze subscribe ndetse unakoze share ku nshuti zawe kugira ngo tubashe gufashanya muri rusange Imana rero ikomeze kubana nawe ubutaha ciao.